Munyana yakomeje agira ati rimwe na rimwe inkuru nziza ibi nziza iyi gusanze mu bihe bibi hamwe umutima ubudafite icyizere umunwa wawe waramunzwe n'amaganya amarira yaragushize mu ruhanga ijwi ritakiriraho ubwo ryarasarajwe n'agahinda icyo gihe nibwo hari amagambo wumva umutima ukavuga uti mbega ibyishimo nikuze yagaburiye umugabo we baganiriye amagambo menshi y'urukundo ariko nikuze ntiyasibaga kubwira cyizere ko yaramukumbuye ubwo icyizere cy'uko ari muzima cyari cyarayoyotse cyizere ntiyashakaga kuganira iby'urukundo mu magambo ye yose yaganiriye na nikuze narindi kumva ko atamushaka hafi ye ariko nikuze urukundo rwari rwaramuhumye amaso ndetse rumwica amatwi ntiyabashaga gusobanukirwa izingiro rizingiye mu magambo cyizere yamubwiraga nikuze yarameze nk'umwana w'igitambambuga utabasha gusobanukirwa uko umutima ukunda uganira yamubwiye ko byaba byiza bongeye gusubukura ubukwe bwabo nuko akamukiza urubwa yatewe n'inkuru zivuga ko yiyahuye ndetse bagashimangira urukundo rwabo rutari rumaze igihe gito cyizere ntiyabyanze cyangwa ngo abihakane yamusubije ko ibyo bazabiganiraho ari uko avuye muri ako kazu yongeye kwakirwa nk'umuturage usanzwe batakimwita umuzimu nikuze na cyizere baganiriye igihe kirekire ariko ntibabona ibisubizo by'ibibazo nikuze yari afite amasaha yari icumye nuko cyizere abwira nikuze ko nanjye ndaho mu kazu kari iruhande rwe nikuze yarazi kwigira indyarya yatangaye n'ijwi ryuzuye ikiniga ndetse n'amarira menshi mu maso ye avuga ati mbega ese na mwene mama ari aha ngaha reka nawe muhe ku biryo ndabizi arashonje kumva nikuze yigize umwana mwiza byarambabaje ariko sinagombaga kuvuga ukuri nubwo yanyangaga cyane ariko naramukundaga nikuze yegereye aho ndi ahamagara avuga atese munyana mwana wa mama uraho nari nashavuye nzi ko ingoma yirenze ntacyo nari mfite cyo kumusubiza kuko nari nzi ko ari ukwigirisha yampaye ibiryo nuko umuzimu ndira kumunyagasani gutyo birya mfite ubwoba nkeka ko hariho uburozi imvugo igira iti haryoha inzara niyo yamfashije ndirira n'ubundi nta burozi nta muriro zose ni inzira zigera ku rupfu nikuze yarasezeye kuko inyoni zari ziri kurangiza kuririmba ndi kumenya ko ijoro riri kuza nikuze yaragiye asiga abwiye cyizere ko araza kumusura mu gitondo abiherekesha amagambo y'urukundo menshi cyane uretse umutima winangira ntawabwirwa ayo magambo ngo abure gukunda iminwa iyavuze ariko nyine urukundo rugiye rushaka hari nubwo ugerageza kurukurura ugira ngo urwiyegereze yewe ukarurusha imbaraga ariko aho kugusanga rukemera rugasandara ukibaza impamvu ugashoberwa nuko byakurenga ugafata umwanzuro nk'uwo cyizere yari yafashe wo kwijugunya mu ruzi nkiri gutekereza iby'uruzi nibutse ko cyizere atigeze ndangiriza iby'umuhungu wamutabaye ndetse n'umwirongi we kuko nikuze yahise aturogoya nubwo byari ngombwa kuko yarazanye ibyo kurya nifuje kumenya neza koko niba ntwara akiri muzima mbere y'uko izuba ry'ejo riba izuba ryanjye rya nyuma injerere zari ziri gusakuza numva nazo zizi kuririmba kuko nari nzi ko ntazongera kuzumva ukundi nakiranutse nazo sinongera kwanga amajwi yazo negereye aho cyizera nyumva ndamubwira nti ese uwo muntu wagutabaye yakubwiye ko yitwa gute cyizere yekeje imitima agira ati nari kumenya gute izina rye kandi atabasha kuvuga uretse umwirongi ahora n'umumara irungu kandi nubwo abawucuranga nawe ntabwo abawumva naramubajije nti ese mwamaranye igihe kingana iki cyizere yambwiye ko yamaranye nawe iminsi ibiri nuko atangira urugendo rugaruka iwacu mu baryama iyo minsi ibiri ntabwo yari ihagije ku buryo yari gusobanukirwa icyo uwo mwirongi uvuga naribwiye nti reka nizere ko ari intwari wanjye nuko nshimira ibisekuru ko byamurinze nakomeje kuganira na cyizere mubaza impamvu atongeye kwiyahura ngo noneho apfe birangire cyizere yansubije agira
Ati narabitekerezaga ubwiza bwawe bukanza mu maso, nkumva nshaka kongera kukubona. Nahise nitanguranwa ndamubwira nti, mwese muba mumbeshye ntago ndi mwiza. Kizere n'ijwi rituje yakomeje agira ati, hoya, uri mwiza ndetse mwiza cyane, nuko wowe utawe ibibona. Wajya ushimira Imana ko yaremye ikiremwa nkawe kandi ntabwo nkubeshya. Numvise Kizere adashaka kuva ku izima, nuko mubwira ko ibyo kunkunda bitashoboka kuko ndi mu bagenda. Ahubwo yakomeza agakunda nikuze akajya muhoza amarira azasigirwa n'urupfu rwanjye. Ibyo byose Kizere yarabyanze nsubiza ko nta byishimo yazagirira muri ubu buzima ntari iruhande rwe. Yambwiye ko yakora igishoboka cyose ariko nkamuba hafi kugeza urupfu ari rwo rudutandukanije. Nuko mu kwiheba ndamubwira nti, si kera urupfu rurangyaneje. Yarambajije ati, se nkukijije urupfu rw'ejo ni iki wazama? Namusubije ndimo kwikinira kuko nari nzi ko bidashoboka. Mubwira ko nazamuha umutima wanjye ariko urukundo rwo rukazaguma ari urw'undi musore. Kizere yarasetse ati, ntacyo numpa umutima njyewe nzashyiramo urukundo. Ijwi rye rikomeza bivuga nk'uri kurahira ati, kandi umutima wawe utaruzura urukundo rwanjye ntabwo uzapfa. Ni isezerano nguhaye nawe uzarinda isezerano mpaye. Nikije umutima nibaza ukuntu Kizere yankize urupfu kandi nawe atorohewe. Ibitekerezo bimbana byinshi ndasinzira. Kizere yarari kundirimbira indirimbo zimara agahinda. Uko nagasinziriye ijwi rye ntiryamvuye mu matwi, nabaye nk'agahinja kabundikiwe n'umubyeyi we. Buriya igihe nikigira ingano, uburebure bw'igihe n'ubugufi bwacyo buterwa n'icyo utegereje. Iryo joro ntiryatinze pe, ryarihuse cyane. Amajwi y'inyoni yaryoheraga amatwi yanjye numvise mbihiye. Impumuro y'izuba nakundaga cyane yari iri kunukira. Nasabye ibidashoboka gushoboka nshaka ko ibihe byasubira inyuma gato. Nuko byahagera bigahagarara hakaba ijoro iteka ryose. Narindi kwanga ko urupfu ruri kuza rwihuta. Narakangutse numva Kizere aracyasanziriye ndamukangura. Nawe arabyuka, numvaga nshaka kumutuma kuri Intwari ngo azamubwire ko mukunda niyo ngira kumubona. Ngiye kubimubwira nibuka ko Ntwari ari njye njyenyine ubasha kuganira nawe. Kandi nanone nari ngiye kubabaza Kizere. Nuko ibanga ryanjye ndishyingura kure mu mutima. Nuko Kizere ndamubwira nti, iki nicyo gitondo cya nyuma mbonyeho. Ndumva mfite amatsiko yo kumenya utuntu tumwe na tumwe tuba duhari mu gitondo mbere y'uko nipfira. Kizere yari afite agahinda yumvaga ashaka kumfasha. Gusa hari ubwo umutima ubushaka ariko umubiri utabashije. Uretse ntimbi gushengura roho nta kindi uba ufite cyo gukora. Kizere yanteze amatwi yubaha icyifuzo cyanjye. Ndatangira ndamubwira nti, ese izi nyoni ziririmba buri gitondo ziba zimeze zite? Kizere yikije imitima aransubiza ati, aba ari utuntu duto tumwe muri two twakwirwa mu kiganza cyawe, dufite akantu gakomeye ku mutwe watwo. Ntitugira uruhu, ahubwo tugira ubwoya ndetse n'amababa adufasha kuguruka. Utuguru twatwo tuba ari duto cyane ariko kandi tuba dufite amabara atandukanye. Tumwe dusa umweru, utundi twirabura, utundi umutuku. N'ikiniga cyinshi namuciye mu ijambo nti, ese umweru usute kwirabura biba bimeze bite? Umutuku wo usa gute? Kizere yarariza buraho ahera nsobanurira kuko amatsiko yanjye yararenze ubushobozi bwe. Nuko arambwira ati, nawe uri mwiza nk'uko n'amabara aba ari meza. Twikije imitima twembi. Nuko ndamubaza nti, none si izuba ryo rimeze gute? Ku iyo rije numva byose bihindutse. Kizere yari afite ikiniga mu ijwi rye abura uko ansubiza. Arambwira ati, Munya, rekeraho kumbaza kuko uri kuntera gushavura. Nakomeje kumuhatiriza nti, wowe nsubiza kuko mfite amatsiko kandi sinshaka kuyatwara. Kizere yarambwiye ati, izuba rimurika nk'uko mu maso hawe hamurika. Ndamusubiza nti, mbwira ukuri w'indyo umutima. Kizere arambwira ati, nyuza akaboko muri ibi biti wumve imirasire yaryo.
nibwo uramenye izubuko rimeze. N'agahinda kenshi nanyujije akaboko mu biti, imirasire ingera ku ruhu numva ko igitondo aba ari cyiza. Nuko Kizera aratangira arambwira ati izuba riba riri kure kure cyane y'iyi si yacu. N'amatsiko menshi mpita mubaza nti mwese murabibona cyangwa namwe mwumva ubushyuhe nkanjye? Kizere yariruhukije numva agize agahinda, arahambwira ati izuba riragaragara ariko ntiwarirebaho igihe kirekire kuko amaso yawe yapfa. Izuba ni uruziga utamenya ikiba kirufashe, ariko ntirijya rimanuka ngo ritugweho, nta bara rigira ariko akenshi riba rishaka gusa umuhondo. Ndabizi umuhondo ntuwuzi, ariko nta kindi gisobanuro cyawo uretse kuba ari umuhondo. Ndakwinginze ntiwongere kugira ikibazo mbaza kuko nta bisobanuro nzi naguha. Uko niko yasoje ibisobanuro bye, nanjye numva nishimiye isi nubwo ntayo nabonyeho. Namushimiye mubwira ko akoze kunsobanurira uko inyoni ziba zisa, kuko amajwi yazo nakuze nyakunda cyane. Nkiri muri izo nzozi zo kunsobanurira ubuzima, isaha yanjye yari igeze. Nta jambo rya nyuma nari mfite ryo kubwira Kizere, ariko yari afite ijambo ryo kumpumuriza avuga ati ntabwo urapfa, nzi ko ibisekuru birakurinda humura. Ntacyo nari kurenzaho kuko n'icyifuzo yari afite. Nasohowe muri ako kazi mfashwe n'abasore babiri. Imihanda y'abaryama yari yuzuye abantu, nta n'umwe ushyigikiye ukuri kwanjye, ariko maze kubimenyera kuko nari mbimazemo iminsi. Nuburiraga umutima wanjye impande zose nkibaza aho gutabarwa kwanjye kuzava, nkahabura urugendo rw'ibyago ntabwo rutinda. Nagarutse aho igihano cyanjye kigomba kubera, imbere y'imbaga y'abantu benshi uretse abana ndetse na mama ntabwo yari aho. Nicyo Kizere nari mfite kuko nkunda ntabwo yari azi ko ari njye watemye akaboko k'umwana. Bongeye kunzirika ku giti, ikamba ry'inkwi ringera mu ijosi. Nongera kumva impumuro y'amavuta ndetse n'urupfu, gukira kwanjye kwari ntako. Niragize ibisekuru nuko ntegereza umuriro, sinzi niba wari kongera kumpusha. Imihango ye yari yakozwe ku munsi wari wabanje. Umuriro barawutunganije, Kanyandekwe n'abasaza baraho batanze uburenganzira. Impanda yo kuntwikira avuga, nta sengesho nari mfite ryo gusengera, nari umwere, nari ntacyo nsize mu isi. Abaryama nabo bari gusakuza bati nimutwike ikivume cyahekuye umuryango wacu. Icyambabazaga nuko harimo n'amajwi y'abagore, nyamara iyo bamenya ko abasore bari bashaka kumfata ku ngufu bose bari kujya inyuma. Ariko imyumvire y'uko ntacyo maze uretse guteza ibyago yatumaga ukuri kwanjye kuba mu mwijima mwinshi cyane. Abaryama bari abantu beza kuko bahaga agaciro umuco wabo, ibisekuru byabo ndetse n'imigani y'iwabo. Mu migani y'iwacu bavugaga ko uyu mugabo abeshye Imana imurakarira, nuko igatuma ibisekuru bizamubuza kubyara ndetse atazigera ashyingurwa ku musozi, umusozi wabagaho intwari zacu. Kandi kuba kuri uwo musozi byari icyo duharanira kuva turi bato kugeza dukuze. Gushyingurwa kuri uwo musozi yari yo mpeta abaryama bambikaga ubuzima bw'umuntu wabayeho ari indakemwa muri rubanda. Umugani nk'uwo wakomeje kuba ku mutima w'umusore wambeshyeye, nuko ariyahura inkuru ikwira hose bivugwa ko yihaye uburozi. Ubwo umuriro wari utangiye gufata inkwi nishimiye kuva mu buribwe bw'ubu buzima, abasore baje biruka basakuza cyane bati nimusigeho, ibisekuru bitazavuma ubutaka bwacu, munyana n'inzira karengane. Natunguwe no kumva nibaza ikibaye, bazimya umuriro bihuta. Kanyandekwe ntiyari azi ikiri kuba nk'uko nanjye ntacyo nari nzi. N'abandi bibajije impamvu abasore ba Kanyandekwe bamusuzuguye. Biranyobera nk'uko bisanzwe banshinja ari njye wabahinduye ibitekerezo. Kanyandekwe yabajije icyabaye umusore umwe mu bo yatoje,
amusubiza amubwira ko umusore yiyahuye amaze kuvuga ko yambeshyeye ndetse ko ari we wishe mugenzi we kuko yari yanze ko amfata ku ngufu. Abagore bamubaryama bumvisha iryo jambo batera hejuru bati nimuza n'umurambo w'icyo kivume tuwuhane kuko wagerageje gukora icyaha kitababarirwa. Uko basakuzaga njye nari nishimye kubera ukuri ko ari kuvuye mu mwijima kuje ahagaragara. Nta kindi kintu abagore b'iwacu bari bashaka kumva uretse guhana uwo murambo. Nuko induru y'abagore bandende barandengera bamvanaho imbaraga za kanyande kweza ari zibaye nkeya. Nuko umusaza abwira kanyandekwe aturiya mukobwa yakomeje guhakana ko arengana. Ntitwakoresheje umutima nama wacu ahubwo umujinya waturushije ubushobozi. Kubera akavuyo k'abagore b'iwacu nta n'umwe wongeye gutekereza ku kaboko ka bucura kari kandi ku mutwe. Natwawe n'umugore wari inshuti ya mama ansezeranya kunyitaho kugeza nkize ibikomere byari ku mubiri wanjye. Abagore b'iwacu bose bansabye imbabazi, bamwe bavuma inda zabo zabyaye abahungu. Nuko abagabo nabo bagira ikimwaro cy'uko muri bo harimo umusore ufite umutima wo gufata ku ngufu. Umubiri w'uwo musore barawucagaguye bakoresheje umuhoro n'amashoka, kuko nicyo gihano baherezaga umugabo wagerageje gufata ku ngufu umugore. Icyaha cya mbere cyari kimvuyeho, hasigaye icyaha kindi mpanganiyeho na mwene mama. Uwo mugore yangejeje mu rugo rwe numva abana be bari gukina. Amajwi y'abo bana nahise nyibuka, kuko niba abana banzaniye ibiryo nibuka umwana umwe muri bo ansezeranya ko ntarapfa. Abana nibo bahanuzi kuko bo ntibaba bafite inyungu baharanira, babivuga uko biba bigomba kumera. Abana barambonye baraza barampobera nanjye ndabakomeza cyane, ariko sinabashije kwihangana. Amarira yashotse ku matama atari uko mfite agahinda ahubwo ari uko nishimye. Umwana umwe yarandebye arambaza ati se kutabona amarira yawe ava hehe? Sinari kumurenganya kuko yari umwana. Namusubije mwenyura nti amarira ntava ku maso ava ku mutima. Burya ufite umutima wese aba yarira ababaye cyangwa yishimye, kuko mu mutima niho agahinda intimba ndetse n'umunezero byashyinguwe. Namaze guhobera abana bamfata amaboko, nuko bambera amaso baranjyana bangeza mu nzu iwabo. Kubera inkoni nyinshi nari nakubiswe umubiri wose, sinashoboraga kwicara ndetse no kuryama. Umubiri wanjye wose wari uri gutonekara, ariko nta kundi byari kugenda. Nagombaga gushaka uruhande rumwe ntoneka nkemera nkaruryamira kugira ngo umfashe abashe kumfasha. Gukoresha ibimera mu buvuzi ryari isomo abaryama batangiraga kwiga bakiri bato, kuko hafi ya buri muryama ntiyari kubura icyo afasha umuntu urwaye. Ni bimwe mu byiza kanyandekwe yari yaratuzaniye. Uwo mugore n'abakobwa be bafatanije kumvura. Abagore benshi bazaga kunsura bamfitiye impuhwe nyinshi cyane. Nkibazaho umutima nk'uwo bawukuye bikanyobera. Numvaga njye mfite umutima umwe uvuga ibiwurimo. Natangiye kwibaza niba abantu babona hari undi mutima baba bafite, umutima bahindukana n'ibiri kuba byose, ariko nabakabakaba uwo mutima nkawubura. Nari nkumbuye mama ndetse n'abucurano bw'amakuru ye yazaga ambwira ko atarakira kumva no kuvuga bidashoboka. Ibyo byari ibyishimo kuri nikuze, mu gihe kuri njye ubwoba bwari bwose ko noneho ntazabikira. Cyizere nawe igihe cyo kuva muri ka kazu cyarageze, avamo afata indi minsi yo kubana na se amusobanurira ibyo n'uwamutabaye. Natangiye gukira numva umubiri uri gusubirana. Nibaza icyuma umubiri ucuzwemo sinakimenya, kuko ibikomere nari mfite nari nzi ko bitazakira, kuko buri hantu hose nikoraga nabaga ndi gutonekara. Ariko kuri iyo nshuro nari ndi kuba muzima, ndetse icyizere cyo gukomeza ubuzima nacyo cyari kiri kwiyongera.
ibyatsi by'iwacu byarakoraga babivanga no guterekera ibisekuru ibitangaza bikaba ibitangaza umugore we n'abana be baramvuye umubiri wanjye uragaruka nungutse undi muryango ndawishimira nawe uranyishimira mu bantu bose bazaga kunsura mama wanjye ntabwo yari arimo byarambabazaga cyane kuko cyari ikimenyetso cy'uko yizeye ikinyoma cyanikuze nubwo ntifuzaga guhangana nawe ariko nari nkunze umuryango nari nshaka ko mama ngirira icyizere kandi inzira yari imwe kwari ukuvugisha ukuri ni umuti usharira ku buryo kuwuvuga utabitari kunyorohera nagumye muri urwo rugo nkina n'abo bana nkumva ni byiza abo bana b'abakobwa banyigishije amasomo y'ubuzima ntigeze nkura ku bantu bakuru imitima y'abana niyo mitima yonyine isobanura icyo ukuri gusobanuye abana banyigishije gukunda iby'abandi baba basuzugura ariko bikampa ibyishimo bampaye isomo ryo kubaho nisekera igihe cyose nariye nkaryama iminsi nari maranye n'abo bana nari maze kwibagirwa ibibazo byose nahuye nabyo numva ntangiye kwishimira isi kuko hari umukino bankinishaga wo kwihisha no guhishura nanjye nagerwaho nkajya kwihisha aho ntazi ndetse rimwe na rimwe nkihisha aho bambona ariko abana kubera ko ari beza buri gihe bakambwira bati twakubuze ngo inutwiyereke amagambo nk'ayo bayambwiraga bampagaze iruhande nuko natera intambwe nk'ebyiri bakaba baransimbuye bati uzi kwihisha uradutsinze nanjye ubwo nkanya mu mwanya wo kubashakisha ntabwo bangoraga babaga babara aho hafi rimwe bakagira icyo bakubita hasi nkakurikira ijwi nkabafata bakongera bati uzi gushakisha wowe ntawagutsinda nubwo nabaga nzi ko bambeshya ariko nabagaho nishimye uwo mukino narawukundaga cyane rimwe tukawukina umubyeyi wabo ari kureba nuko naba nihishe nkumva avugije urusaku aseka ati niba mwamubuze nimunyure hariya hirya muramubona abana bakansanganira bamfata ubundi nkajya gutongana na nyina mubwira niko bari bambuze kuki wabarangiye ibyishimo bigasakara kuri twese nibwo bwa mbere nari ngize inshuti zimba hafi ndetse zikampa umwanya wo kwisanzura ariko urukumbuzi nari mfitiye iwacu rwendaga kumena umutima ijoro rimwe rero twicaye turi gufata amafunguro narababwiye nti nkumbuye mu rugo ndumva nshaka kujyayo abana babyangiye icyarimwe bati turabyanze uzababwire nabo baze bakurebe umubyeyi wabo we yari yiteguye ko igihe nk'icyo kizagera nuko asubiza abana bagira ati muhumura azagenda basure nuko agaruke njye nawe twari tuzi ko turi kubeshya abana bo ibyo ntibyaba babyitayeho barabyemeye nuko bampa uburenganzira ndetse n'abo bana bemera kumperekeza bagenda banyobora kugeza ngeze mu rugo njye nari nzi ko ari ijoro rya nyuma numva nasaba abana ko dusakuzanya ariko kuko aribo bari kumperekeza twari kubikorera mu muhanda turi kugenda naretse abana bajya kuryama nsigarana n'umubyeyi wabo umutima wanjye wari wuzuye amashimwe kuko uburyo yanyitayeho byanyeretse urukundo ntigeze mbona kuri mama wambyaye narateruye nti warakoze kuko wambereye umubyeyi narose gusa simubone ibisekuru byacu bikwingingira Imana iguha imigisha itagabanije umubyeyi yarishimye ndabyumva ansubiza avuga ateregura umuryama kwirengagiza ni ukwisabira imivumo arakomeza ati gusa mfite ikibazo nshaka kukubaza ndifuza kumbwiza ukuri nararahiye nderenga mvuga nti ururimi rwakubeshya ruragacika umubyeyi yatuje cyane mu ijwi ryuzuye gushidikanya yarambajije ati se koko niwe waciye ikiganza cya bucura nasaga nk'uwabyibagiwe nitse umutima wanjye ndamusubiza nti ndarengana sinjye sinamubwije ukuri ahubwo namusubiriyemo inkuru nabwiye cyizere nuko nawe arayizera arambwira ati ibisekuru byakurinze kuva kera bigufashe bucura abashe kuvuga imbere y'inteko y'abaryama nuko ukuri kumenyekana
maze kumubwira ibyo twakomeje kuganira ngira inama nyinshi zo kubaho muri ubu buzima. Gusa icyo nakunze muri byose nuko yansabye imbabazi. Ambwiraga ko nawe yatinyaga ikivume namubajije icyahinduye ibitekerezo bye. Nuko aransubiza ati ubuzima bwawe ni isomo nabonye. Ukuntu utabarwa buri gihe ubuzima bwawe buri hafi kurangira. Menya ko Imana n'ibisekuru biguhora hafi. Naramushimiye nuko musezera nsubitse. Igitondo nacyo nticyantindiye abana bajya imbere dutangira urugendo rujya mu rugo. Nari nzi ko ibyago byanjye birangiye, sinamenye ko ahubwo ari bw'inzira y'umusaraba wanjye ari bwitangiye.